وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مفان دمني عربة ذكري عمر عمر رمضاني الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد عمر ني أمتان بجر متويا واوندي أري موسي أمتان بجر مكرو أري وحجة uyu mutambagiro iyo ukozwe muri Ramadhani ugira agaciro gakomeye cyane n'urwego rukomeye kandi ukagira n'ibihembo bihambaye kuko uri mu bikorwa by'intashyikirwa umuntu ashobora gukora mu gihe cy'ukwezi kwa Ramadhani aha muri hadithi ziva ku ntumwa Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma agaragaza ko intumwa Imana sallallahu alayhi wa sallam kubwo kuhoza cyangwa se guhanagura amarira y'umugore utarabashe gukora umra gukora hijja hamwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam intumwa y'Imana yaramubwiti fa idha jaa ramadan ukwezi kwa ramadan kuza fa'tamiri uzakore umra cyangwa se uzakore uwo mutambagiro mutoya fa inna umrata fi ramadan ta'dilu hajja ati kubera ko umra mu kwezi kwa ramadan ingana na hijja muri riwaya za muslimu ho aravuga ati ta'dilu hajjata ma'i bingana n'umutambagiro mutagatifu wakoze kandi ukawukora n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibi rero ni ibihembo bihambaye uruware wese waguriwe amafunguro na Allah subhanahu wa ta'ala yakifuza kugeraho kuko uwo mutambagiro ukorwa n'abafite ubushobozi ari bwo bushobozi bw'amaboko n'ubushobozi bw'umubiri ubw'amaboko tuvuga n'ubw'imitungo hamwe n'ubw'umubiri bwo kuba afite imbaraga zishobora gukora icyo gikorwa nk'icyo ngicyo bityo iyo umuntu akoze umra mu kwezi kwa Ramadhani uyu nguyu abangana n'ukoze hijja abangana n'ukoze hijja nta nubwo ari hijja gusa ahubwo ni hijja iri kumwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no mu bihembo bya hijja intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaravuga iti man hajja falam yarfuth walam yafsuq wa wundi wese uzakora umutambagiro mutagatifu ntaje mu bidahwitse cyangwa se ngo agire ubwangizi akora intumwa y'Imana yaravuga iti raja'a min dhunubihi ka yawmin waladatuhu ummuh uyu nguyu ababarirwa ibyaha bye byose agasigara ameze nk'umunsi nyina yamubyaraga ari umwere nta cyaha na kimwe afite bityo umuyisilamu ufite ubushobozi n'umugandukira mana wese ni byiza kandi ni ngombwa ko yumva ko agomba guharanira ibi bihembo n'ibi byiza aharanira gukora uyu mugenzo ukomeye cyane mu kwezi kwa Ramadhani wallahu a'lam